kubaho ni rimwe no gupfa kandi ni irindi gusa byose ni ibintu wakumira uramutse ubishatse ukabaho neza kubaho neza ukagira umubiri uteye neza ntibitoragurwa birigwa ibuka ukane subscribe maze uhure n'inzobere Bjust bwana kweri aragutoza uburyo bwiza wakora siporo warya wakitaho yifashishije ubumenyi n'ubunararibonye aragutoza uburyo kandi bwiza wakora siporo ndetse ukita ku mubiri wawe ugakora ukabaho neza mbese hehe n'ubusaza umeze mu testi zacu zidukurikira kuri Rwanda Fitness Sport uyu munsi tugiye gukora abdomino cyangwa uburyo bwo kugwanya inda ariko babyita flats ups so n'uburyo ushaka kwinda yawe irambuka reka ze tuyirambure sasa nyaboneka nta bintu by'ubunebwe ushaka kumera neza ushaka kumva ubuzima bwiza nta kintu kijyanye n'ubunebwe ugomba kuzanamo let's go Segunda mirongo itatu ushobora kunanirwamo ukiryamiramo gato ndavuga kuryama nuko ok twagiye ok amasegunda mirongo itatu Uvo. Rambura amaguru neza. Uhumeka. Okay, nice. Okay, ugakurikizaho indi exercise kandi ubaraye amasegonda yawe. Mirongo itatu ukaruhuka cumi gusa amasegonda icumi gusa let's go Go. Okay. Shaki gorora. Kuyang mgongo me. Okay. Kuraho, ugasunika. Kuraho, ugasunika. Amase gona mirong tattoo. Kinege nice amasegonda yawe ugakomeza ukayabara twagiye nica dance gons go isso aí com o tergos Nice. Try it.
Ndashize. Okay, okay. Amasegonda yacu 33. Funga umwuka ufungura. Mbese ugahumeka. Shobora kuruhamo ugapfukamaho gato ugakomeza. Let's go. Ugacungana nuko. Wow, nice. Okay, okay. Okay, merci, c'est un tué à Numa. Ngashwa kubikoze buri munsi cyangwa sibanga kabiri mu cyumweru inda yawe byanze bikunze igomba kurambuka ikaba flat ukaba wavanye ikijyanye n'ikinure ntago uzawakora zine exercice usangira imeze gutya jamais courage buri munsi kabyukireho ugakore mu gitondo nako ni minota mikeya urebe uburyo ubona resultat ariko tuzabaha n'uburyo ubasha koza amara yawe kuko ntushobora kubaninga gutya amara yawe adakora neza harimo imyanda ntago byakunda tuzahaguha uburyo ushobora koza amara yawe neza kaba clean then ugakomeza exercice zawe ukabona result. Thank you so much. Kora subscribe kuri YouTube channel yatu ya Rwanda Fitness Sports. Thank you. Kubaho ni rimwe no gupfa kandi ni irindi gusa byose ni ibintu wakumira uramutse ubishatse ukabaho neza. Kubaho neza ukagira umubiri uteye neza ntibitoragurwa birikwa. Ibuka ukane subscribe maze uhure n'inzobere Bjust bwana kweri aragutoza uburyo bwiza wakora siporo warya wakitaho yifashishije ubumenyi n'ubunararibonye aragutoza uburyo kandi bwiza wakora siporo ndetse ukita ku mubiri wawe ugakora ukabaho neza. Mbese